ubwiza n'ubumana ikuyeho yemeye kubumbura cya gitabo yaje gushaka uwazimiye uwo ni njyewe uwamubambye yaje gushaka uwazimiye uwo ni njyewe uwamubambye Mana ndagushimye ndaguhimbaje kubw'uyu mwanya mwiza umpaye kugira ngo nganire n'ubwoko bwawe ijambo ryawe ndasenga kugira ngo ungirire neza Mana reka nsengere umuntu uza kumva rino jambo kugira ngo mwami Imana aho yaba yaravuye akagwa ubane nawe kandi umusubize mu nzira kuko wavuze ngo usubiza mu nzira bihanye by'ukuri mugirire neza kandi umushoboze nanjye ushoboze kuvugira ijambo ryawe ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen ndabashuje bene data bashuje mu izina rya Yesu uko nababwiye nitwa Ruzinda na George ndi umwana w'Imana nkunda Imana nkunda abantu bayo niyo mpamvu uyu munsi nifuje kubasangiza ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana uyu munsi nshaka kubasangiza riravuga ngo ibuka ahantu wavuye ukagwa wihane ukuri imirimo nk'iya mbere ibuka ahantu wavuye ukagwa wihane ukuri imirimo nk'iya mbere turasanga iryo jambo mu gitabo cy'ibyahishuwe yahishuye Yohana igice ni cya kabiri uhereye ku murongo wa mbere reka mbasome mwumve hanyuma turayiganiraho ku nyuma Imana iduhana umugisha aravuga ngo wandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso uti ufashe inyenyeri indwi mu kuboko kw'iburyo akagendera hagati y'ibitire ku bya matabaza birindwi by'izahabu aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe n'umuhate wawe no kwihangana kawe kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyange sombi nuko wagenzuye abayitu n'umwa kandi atari zo ukabona ko ari abanyabinyoma uzi kwihangana kandi werenganirijwe izina ryanjye ntiwacogora ariko rero ufite icyo nkugaya nuko waretse urukundo rwawe rw'imbere koretse urukundo rwawe rwa mbere nuko rero ibuka wavuye ukagwa wihane ukora imirimo nk'iya mbere kuko nutabikora nzazahuri nkure igitereko kitabaza cyawe ahacyo nutihana Imana ishimwe cyane bene data iri jambo rirabwira nge nawe kugira ngo buri muntu wese yitekereze aho yavuye akagwa nukuri ibaza aho wavuye ukagwa wihane ukore nk'imirimo nk'iya mbere ubu butumwa bwahishuriwe Yohana abasesenguzi ba Bibiliya bavuga yuko uyu mugabo Yohana ubwo bari bamaze kumukaranga mu ngunguru y'amavuta hanyuma babonye adahiye baramufashe ngo bamunaga mu kirwa cy'i Patimo ngo ahamara igihe icyo kirwa cyari ikirwa kibi cyane hari ahantu hakomeye hanyuma ahaherwa buno butumwa bw'amatorero arindwi Yesu ashimwe cyane aya matorero arindwi rero harimo iringiri ry'Efeso niko tugiye kuganiraho iri torero ry'Efeso Imana iritumaho Yohana iraribwira ngo izi imirimo yaryo izi n'umuhate waryo izi no kwihangana kwaryo izi byose ibyo iri torero ryakoraga Imana yarabiroraga kandi yari ibizi ariko ijambo ry'Imana ratubwira ngo izi kuntu ngo ryihangana no kuntu rikora no kuntu ngo ryihanganiye ibigeragezo ntiryacogora wariko Imana ifite ikirigaya Imana ishimwe cyane birarigaya yuko ryaretse urukundo rwayo rwa mbere mwene data Imana inakugaya ko waretse urukundo rwayo rwa mbere wakundaga guterana wakundaga gusura abarokore wakundaga kuririmba wakundaga ubutumwa bwiza wakundaga abantu b'Imana ariko waraguye wasubiye inyuma ntugisenga waraguye ntukivuga ijambo ry'Imana ntugisoma Bibiliya Imana irakubwira ngo irakugaya urukundo rwawe rwa mbere Imana ishimwe cyane haleluya bene data Imana iragushaka uri uw'Imana ntabwo uri uwawe ngo wigenge abarimbyi bo muri healing worship barebye ngo ntitukire abacu ngo twigenge turi ab'Imana Yesu ashimwe cyane Imana iravuga ngo waretse urukundo ntugiterana ntugikunda abantu b'Imana ntukijya mu iteraniro nubwo wenda muri iki gihe cya covid amatora afunguye ni make ariko Imana iraguhamagara kugira ngo niwe mu rugo hakora itorero senga Imana uririmbe usome zaburi biravuga ngo uriya munsi urushaho kugenda wegera urako ngo turusheho guterana kwera Imana ishimwe cyane haleluya bene data waretse urukundo rwawe rw'imbere waretse kwihangana kwawe waretse gusenga
Mani shimwe cyane. Hallelujah. Hallelujah. Nshakubwiza ukuri kugira ngo ngaruke. Imana iragushaka cyagutegereje. Ubyaheshuwe gatatu anga 22 bavuga ngo dore mpagaze kuri uje ndakomanga. Umuntu niyumva ijwi ry'agakingura rinjiriwe dusange. Imana ihora kubera imbabazi. Ihora yiteguye buri muntu wese kugira ngo aze. Ihora yiteguye buri muntu wese kugira ngo ahindukire. Niyo mpamvu rero ahanga Yohana yavuze ngo nuko rero ibuka aho waguye aho wavuye ukagwa. Bene data ashaka kutuganira kuri iryo jambo aho wavuye ukagwa. Ushobora kuba waririmbaga muri korali ukaba waraguye. Ushobora kuba ari umuhanzi uririmba indirimbo z'Imana ukaba warabiretse. Ushobora kuba ari umuvugabutumwa ukaba warabiretse. Warihanganaga ntukibikora. Ibuka aho wavuye ukagwa. Ukora imirimo nk'iya mbere. Yesu ashimwe cyane. Ibuka aho wavuye ukagwa. Subira ku murimo. Mbese ninde waguhaye kuje? Ninde wakubuje gukorera Imana? Imana yaguhaye kuje se? Ushobora kuvuga ngo baramvuze ngo nahuye n'ibigeragezo. Waba kuvuze se n'uwaguhamagaye? Uhamagawe n'Imana. Imana niyo mukoresha wawe mukuru. Bireba ku bantu, bireba kuri pasitori, bireba kuri perezida wa korali, bireba kuwo mukorana umurimo. Imana niyo mukoresha wawe mukuru. Iraguhamagaye rero ngo ibuka aho wavuye ukagwa. Ukore imirimo nk'iya mbere. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ukavu yukagwa bindi yavuze ngo nibuhoraho ngo nibuhoraho aramahoro yawe nibuhoraho ari byishimo byawe komeza komeza inzira watangiye bicika intege wahisemo neza nyagasani muri kumwe Imana irahari iragushaka mwene data garuka ibuka wavuye ukagwa ibuka imirimo ya mbere ibuka imirimo ya mbere kuko wakundaga iteranye kuko waririmbaga muri mushi ibuka imiramize yawe ibuka uko wasuraga abarwayi ibuka uko wafashaga n'uko wasengaga garuka ibuka wavuye ukagwa wihane wihane ibyaha wihane ava mu byaha utinyaga ibyaha none usigaye uri mu byaha va mu byaha Imana iraguhamagara gwino abashakashaka Imana komeza iyo nzira iyeretsa abayishaka na namwe mwiyongerereho ibindi Imana ishimwe cyane indirimbo se ndayibarusha murayizi namwe muyiririmbe mushake Imana iraguhamagara mwiza iragushaka kugira ngo uze mubane iragushaka kugira ngo wongere ugaruke ku mirimo yawe nk'iya mbere aba rero ngo ihane kuri imirimo nk'iya mbere ariko mama umva icyitonderwa kandi aha hantu naho masinye mwaca akarongo nutihana nutihana ndaza aho uri kuri igitego cy'amatabaza hacyo bene data nutihana uzarimbuka nutihana uzagwa mu byaha byawe kandi ijambo ry'Imana ryo muneze kiravuga ngo nimbwa umunyabyaha ko azapfa uhanyuma akihana akava mu byaha bye nzamubabara ariko nimubwira nihane ngo azapfa ariko azaba yizize ijambo rirakubwira ngo rero va mu byaha garukira Uwiteka muri Yesaya avuga ngo nimushake Uwiteka bigishoboka akabonwa nimumwambaza akiri bugufi umunyabyaha nareka inzesho ze ukeneye ariko ibyo yibwira Imana irahari iramugirira ibambe iramubabarira Imana ishimwe cyane ntabwo ushaka gutinda mu magambo kuvuga ibintu byinshi nicyo nashaka kukubwira ngo garuka ihane kuri imirimo nk'iya mbere Imana izakugirira neza nishimwe cyane rero numva gutumana n'ifite kubasangiza ari ubungubu ndagira ngo mvugane na buri muntu wese ubabaye ushobewe wavuye mu byizerwa dusenganye Imana ngiyeho gusengera nawe wisengere ushake imbaraga z'Imana ushake Imana wamagara Imana igaruke mu byawe igaruke yongere guha imbaraga utsinde ibyaha utsinde kamere Imana ishimwe cyane ndakubwira rero wowe waguye wasubiye inyuma tugiye gusengana nawe utarakizwa kandi iri sengesho ni ryawe rikugereho uhindukire uve mu byaha ushaka Imana wakire Yesu Kristo w'Umwami n'Umukiza w'ubugingo bwawe reka dusengane mu izina rya Yesu Mana Data wa twese wowe uvugana n'abantu bawe ukavugana n'ubwoko bwawe uvugana n'umuntu wihebye uvugana n'umuntu ufite ubwoba utinya umuntu w'Umwami Imana wasubiye inyuma akagwa akava mu byizerwa agakora ibyaha akakubabaza ububabarire umugirire neza Mana umusubize mu nzira
wongera umurwanirire yongera kuri imirimo nk'iya mbere kandi ndasengera mwami imana uyu muntu utarakira agakiza uyu muntu mwami imana ukiyobye ugikurikiza imana y'isa yiwe satani ndamuhamagara ndamusengera kugira ngo umugirire neza mama mumurikire amenye ko ibyo arimo atari byo mugarure mu nzira by'ukuri muhereze kugukurikira no kukumenya ndabizi kubikoze kandi reka nsengera uyu muntu ubabaye uri kwa muganga wihebye ubabazwa n'umubiri ndamusengera kugira ngo mana umukize umurwanirire umworohereze imisonga igihe gikwiriye uzamukure mu bitaro asubire mu rugo ndasengera uyu muntu ushonje waburaye wabuze ibyo kurya ushojesheje abana ufite ibibazo ufite intambara unda mukweretse mana umugaburire nowe se w'impfubyi ukaba umucamanza w'abapfakazi mana mugirire neza sengeye mana abantu b'uburyo butandukanye sengeye igihugu cyacu sengeye itorero ryawe utugirire neza ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen mwene data rero nkuko nababwiye nitwa Ruzinda na George nkorera kuri TV yitwa Umukiza inkunga yanyu irakenewe dukeneye inkunga yanyu mu buryo bwo kudushyigikira mu muri uyu murimo w'Imana mwakora subscribe mwakora like mwakora comment mwakora share mwamudushyikiye mu murimo w'Imana Imana imuha n'umugisha rero murakoze mugira umunsi mwiza.